Nshuti bakunzi b'Umukiza Gospel, turabaramutsa, turabashuhuje aho muherereye hose mu mpande enye zose z'isi, turabashuhuje. Imana ibahe umugisha, Kristo Yesu ashimwe. Bakunzi b'Umukiza Gospel, mwifuze Umwuka Wera. Haleluya! Ijambo ry'Imana riratubwira ngo: "Musabe muzahabwa, mukomange muzakingurirwa, kuko usabye ahabwa, n'ukomanze akingurirwa." Haleluya! Mwifuze Umwuka Wera, kuko Umwuka Wera, haleluya, ni Umwuka Wera w'imbaraga, ni Umwuka Wera wa Yesu. Haleluya! Mwuka Wera atubashisha gukiranuka, Mwuka Wera atubashisha gukomeza runo rugendo, Mwuka Wera atuyobora mu kuri kose. Haleluya! Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Reka dusome amagambo dusanga mu butumwa bwiza bwa Yesu Kirisito uko bwanditswe na Yohana, ibice byaho 16, duhere ku murongo wa 7. Haranditse ngo: "Ariko ndababwira ukuri yuko ikizagira icyo kibamarira ari uko ngenda, kuko nintagenda umufasha atazaza aho muri, ariko ningenda nzamuboherereza. Ubwo azaza azatsinda ab'isi, abemeza iby'icyaha n'ibyo gukiranuka n'iby'amateka." Haleluya! Imana ishimwe cyane kandi Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya! Nuko rero Yesu Kirisito ari hafi gusubira mu ijuru, aganira n'abigishwa be. Haleluya! Nuko rero abigishwa be arababwira ati: "Ibyiza ni uko ngenda, kuko ningenda nzaboherereza undi mufasha, kandi uwo mufasha azabayobora mu kuri kose." Haleluya! Ndetse n'ibyo ntababwiye we azabibabwira, kuko atazavuga ibye, ahubwo azenda ku byanjye, hanyuma akabibashyikiriza. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Umwuka Wera rero amaze iki? Umwuka Wera, haleluya, Umwuka Wera atuvugira ku Mana. Buriya Mwuka Wera rimwe na rimwe hari igihe dusenga, tugasenga ibyo tutazi, tukavuga n'ibidafite sens, ariko Umwuka Wera akabishyira mu murongo. Mwuka Wera azi ibyo dukennye. Haleluya! Nicyo gituma Mwuka Wera ngo ahora adutakira, avuga ngo: "Aba Data." Haleluya! Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Nuko rero Bakristo bene Data, mwifuze Mwuka Wera. Muri iyi minsi rero biratangaje, abantu ntabwo bagishaka Mwuka Wera. Bibwira yuko kwakira Yesu Kirisito nk'Umwami n'Umukiza bihagije gusa, ariko ntabwo bihagije, kuko hano muri iyi si hariho umwanzi Satani uturwanya kugira ngo Yesu Kirisito uri muri twebwe atuvemo. Ariko iyo wamaze kwakira Mwuka Wera, Mwuka Wera aragushoboza, Mwuka Wera akagufasha kuba maso, Mwuka Wera, haleluya, akaguha imbaraga zo guhagarara neza mu Mukiza Yesu. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya! Hariho abibaza bati: "Ese Mwuka Wera namwuzura nte? Mwuka Wera namubona nte?" Yabura igisubizo akabyihorera. Mwene Data, wibyihorera, kuko Umwuka Wera niwe mababa yacu azatugurukisha, haleluya, ubwo Umwami Yesu azaza, hanyuma tugasangira Umwami, tugasanganira Umwami Yesu. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Hari umwana umwe nigeze kuyobora abanyeshuri muri paruwase runaka, noneho umwana umwe mubona ayoboraga araza arambwira ati: "Ariko mwari," ati, "wambwiye uburyo nakora nkuzura Umwuka Wera?" Nuko uwo mwana naramukunze cyane. Bari babiri b'abahungu, barambwira bati: "Twakora dute ngo twuzure Umwuka Wera?" Nuko ndababwira nti: "Rero ijambo ry'Imana riravuga ngo: 'Musabe muzahabwa, mukomange muzakingurirwa.'" Haleluya! Nimusabe Imana, kuko Imana itaratwimye umwana wayo Yesu Kirisito ngo aze hano mu isi aducungure, yabura ite kuduha Umwuka Wera tumumusabye? Haleluya! Nuko ndababwira nti: "Rero mugende mwegere Imana, musenge, hanyuma uko musenga musaba Mwuka Wera mumwitegure." Mwuka Wera azaza aho muri, hanyuma mubatizwe muri wo. Haleluya. Nuko abana barabyumva. Muri iyo minsi bashakisha Imana, muri iyo minsi barasenga, muri iyo minsi biyiriza ubusa, muri iyo minsi barapfukama basaba Imana ngo Imana ibuzuze Umwuka Wera. Haleluya. Nuko ndababwira nti rero, mu gihe muri gusenga musaba Umwuka Wera, mushobora kuzawuzura igihe muzaba mufitanye relation nziza n'Imana, kandi mushobora kuzawuzura igihe muzaba muri mu nzira mugenda wenda, cyangwa se igihe muzaba muri kuririmba, mushobora kuzuzura Umwuka Wera. Haleluya. Hashize iminsi, umwana umwe muri bo araza arambwira ati: "Mwari, haleluya," ati: "Nuzuye Umwuka Wera." Buriya ikimenyetso cyerekana ko wuzuye Umwuka Wera, icya mbere ni ukuvuga mu rurimi rushya. Haleluya, Imana ishimwe. Reka dusome mu Byakozwe n'Intumwa, reka dusome mu Byakozwe n'Intumwa igice cya mbere. Haleluya. Dusome mu Byakozwe n'Intumwa igice cya mbere, hanyuma nitumara kuhasoma, haleluya, ni igice cya kabiri. Haranditse ngo: "Umunsi wa Pantekote usohoye, bose bari hamwe mu mwanya umwe bahuje umutima. Nuko umuriri ubatungura uvuye mu ijuru umeze nk'umuyaga uhuha cyane, ukwira mu nzu bari bicayemo. Haboneka indimi zigabanije zisa n'umuriro, ururimi rujya ku muntu wese wo muri bo. Bose buzuzwa Umwuka Wera, batangira kuvuga izindi ndimi nk'uko Umwuka yabahaye kuzivuga." Haleluya. Buriya rero Umwuka Wera, haleluya, iyo aje, byanga bikunze hari ururimi rushya ugomba kuvuga. Imana ishimwe. Nubwo wenda ikindi gihe utazaruvuga, ariko mu gihe wamwuzuye, urwo rurimi ukaruvuga. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Ngo bano bigishwa nabo, Yesu yari yarababwiye ngo: "Mugende mutegerereze mu murwa kugira ngo muzakirireyo Umwuka Wera." Abigishwa baragenda barategereza, ariko ku munsi wa 50, umunsi wa Pantekote usohoye, ngo abigishwa bari mu mwanya umwe, haleluya, bari hejuru mu cyumba basenga. Ngo bageze ku rugero rumwe, mu mwanya umwe, basenga bihannye, bategereje Mwuka Wera, nuko ngo umuriro urabatungura uvuye mu ijuru umeze nk'umuyaga uhuha cyane, ngo winjira mu nzu bari bicayemo, ngo bose buzuzwa Umwuka Wera, ngo nuko batangira kuvuga indimi nshya. Imana ishimwe cyane kandi Imana ihabwe icyubahiro. Aleluya, Imana ishimwe. Ubu ngubu, bene data, nanjye nabaha ubuhamya bw'uburyo nuzuye Umwuka Wera. Haleluya, Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya. Mu gace ka kabiri ndaza kubaha ubuhamya bw'uburyo nuzuye Umwuka Wera. Imana ishimwe. Haleluya. Mukomeze mutegereze, muraza kubona ubuhamya bw'agace ka kabiri bwerekana, bubabwira uburyo nuzuye Umwuka Wera. Hanyuma ndizera yuko biraza kubasubizamo imbaraga, haleluya, no kongera kubatera umwete wo kwifuza Mwuka Wera. Imana ibahe umugisha. Ariko nshuti wowe ukurikiye iyi channel, nagira ngo nkwibutse gukora subscribe. Numara gukora subscribe, ukande no kuri like kugira ngo ushyigikire ubwami bw'Imana. Hanyuma nzagenda ndushaho kumva mfite umuhati wo gukora n'izindi videwo. Imana ibaha umugisha. Bye.